Hotel Rwanda ni movie nkuko wabivuze. Movie hari uburyo ikorwa, akaba n'uburyo ikinwa cyangwa se igafata umuntu ikamugira intwari kugira ngo bazabone ko ari umuntu wakoze ibitangaza kandi koko bitarabaye. Nk'umuntu rero warokokiye muri hotel ya Miricorine, nabonye iyo movie nsanga itandukanye nibyo twaciyemo. Bituma rero ngira igitekerezo cyo kwandika iki gitabo. Mwiriburiro ry'iki gitabo handitsemo ko kigamije kugaragaza isura nyayo y'umugabo Paul Rusesabagina uvugwa muri filme Hotel Rwanda. Gute muri movie Hotel Rwanda bavuga yuko Rusesabagina yari umuntu utarigeze aba umunyepolitike, bakavuga ko ari umuntu humanitarian, sinzi uko nabisobanura mu Kinyarwanda. Bakavuga ko ari umuntu w'intwari wagerageje kurokora wenyine ku giti cye abantu igihumbi na 200 bari bahungiye muri iyo hoteli Miricorine. Ibyo byose rero bikaba atari ko byagenze. Tukaba tuzi Paul mbere ya Genocide nk'umuntu wari umuyoboke w'ishyaka ryitwa MDR. Tukaba tuzi Paul utarigeze uba humanitarian ahubwo ari umunyepolitike. Tukaba tuzi Paul ko yayoboraga Hotel de Diplomate mbere y'uko aza guhoboza hotel ya Miricorine. Tukaba tuzi Paul tuvuga kuyibohoza kuko atari umuyobozi wayo. Noneho tukaba tuzi Paul muri Miricorine yishyuza abantu bahahungiye abavana mu byumba kubera ko batabashije kwishyura, akorana n'interahamwe zari zigamije kwica abantu, akorana n'abantu bari bateguye Genocide yakorewe abatutsi. Tumuzi nk'umuntu wari muri Hotel de Diplomate aho guverinoma y'abatabazi yari gutegura Genocide, ariho yarari abagaburira abatekera. Ariko igihe guverinoma yakimuka ihunga, nawe agahunga ava muri iyo hoteli, aribwo yaje kubohoza Hotel Miricorine. Icyo gihe hageze rero aribwo yafashe abantu bari muri Hotel Miricorine akagerageza kubatwara utwabo bari bafite kugira ngo agamije inyungu ze. Tukaba tumuzi rero noneho Paul nyuma y'iyi movie amaze kuba intwari, aho agenda avuga ibikorwa bitari byo biri muri film abyitirira akavuga ko wabikoze, akagiraho noneho avuga ko nanubu ngubu ngo itsembabwoko Genocide iri gukorerwa abahutu mu Rwanda. Ibyo byose rero nibyo mu by'ukuri bikubiye muri iki gitabo, twerekana ukuri kw'ibyabaye kw'ibyo avuga atari byo. Ndagira ngo hari akantu nshaka ko mushimangira. Paul Rusesabagina nta ruhare yagize mu kurokora abari bari muri Miricorine? Nta ruhare na ruto yigeze agira. Hari aho General Dare wari umukuru w'izo ngabo yashyize ingabo kugira ngo zirinde iyo hoteli, ahubwo Rusesabagina agasaba ko zihavanwa. Igitabo cyanditse mu rurimi rw'Icyongereza ariko ibikivugwamo birasa nk'aho bireba cyane abanyarwanda kurusha uko byabireba abandi bantu, undi muntu uwo ari we wese. None murakeka ko ubutumwa bugikubiyemo buzabageraho gute? Iyo uroye usibye igitabo namuvu ubwayo ntabwo yakorewe abanyarwanda mu by'ukuri. Iyo iza gukorerwa abanyarwanda yari kuvuga ukuri kuko byagenze. N'abanyamahanga rero babonye iyo movie bakibwira ko Rusesabagina ariwe warokoye abantu bari muri Hotel Miricorine, bakeneye kumenya ukuri kw'ibyabaye, cyane cyane yuko ageraho akanayipfobya. Ese iki gitabo kije mu mwaka wa 2015 mu gihe filime Hotel Rwanda yasohotse mu mwaka wa 2004 niba ntibeshye, kubera iki byagutwaye imyaka ingana gutya kugira ngo wandike igitabo? Byamfashe imyaka 6 kugira ngo mbashe gushyira hamwe abatangabuhamya no gukora ubundi bushakashatsi bwo ku mateka, ku buryo rero ukuri burya guhora ari ukuri, ntabwo kugira igihe kurangirira.